Amagaze saha use kwa muganga avuye yego sheri uraje kwa muganga nawe utebutse ntabwo bagufasha ikizamini se onyera usobanuze yewe muganga izi saha ntabwo ndi mu yewe mubaze bya bindi ko byaramenye mu buryo se nuzi ko nabigenza neza byananiye turi kumwe mbabwire yo kuvuga umugabo wawe wari mu kazi kandi akora nijoro zibona amahoro utapfa kuboneka nyine nawe wagira amakuru babikubwiraho uze kuntunganiriza nijoro nyine yewe ntabwo nabona umwanya ndi mu kazi urugo se wasizeyo wasize ikintu ubu se nurasanga abajura bakwibwira abajura bubu bameze nabi no kuza abajura n'abajura basigaye baza mu ngo z'abantu bagateka bakarya ibiryo umuceri na voka akaza ataje kwiba akamena urugi agakingura akarya neza n'umutuzo mwiza agateka nka nyir'urugo sawa amara njye ndimo ndakeka umujura mu ushatse wataha ariko nawe reka sawa reka murakazi yewe nka saa 10 sawa sanga nyipfura y'ibiryo ingana gutya mana yanjye irakatanye kwisa mu rugo rwanjye se cyangwa nagiye mu musubiza isaha Yeah.
Mana yanjye mbega umusore urya we, uruhande umuhoro, igihugu gifite abantu nk'aba we, cyaba gifite ibibazo. Ntabwo ari uwo guhahirwa, ni uwo guhingirwa. Mw'abantu mugabanye inda, yazubaka igihugu koko, aho ugiteza imbere yagiteza inyuma. Mugabanye igifu. Reba noneho ahantu utangarije umuhoro ku ruhande, gusa gihe noneho mw'abantu hanze turebe. Umuhoro n'umuntu aramutse aje, rero ikirenge we, reba uko angana n'ikarya, rero uturyo gusa agiye gusigaza, kaze turebe, wagiye gusigaza. Uyu niwe mwana nkunda yasize yego muhizi, uri muhizi koko. Ko nira warushye mana y'Aburahamu we, we yashaka umugore arya gutya, umusore yarwubaka rukabaho, rwamara kabiri. Aba ni ba bagabo bajya bavuga, bateka inyama, ajya guhaha inyama akaziha umugore, bakazikeba bari kumwe, bakazikeda. Ndabona hari umuntu uri kumusura, wenda umugore we. Dore inkuru y'umugabo yabuye umugore we, aho yajyaga ari kwa muganga, none yamubwira ngo atebutseyo. Ko yowe azafatwe, kirafashwe kino kigabo cyaje ihura n'ibibazo umugore agifate, kandi cyamubeshya ko kiri mu kazi, rero ko kiwiranganye mu nzu. Umugore aze bahanganire mu nzu,